The story of today is a Tuesday siesta from Colombia. It is written by Gabriel Mugarisha Marquez. The story, of course, is written in English, and you are going to read it and translate this into Kinyarwanda. As usual, we thank you so much for Gabriel Mugarisha Marquez for your contribution. So now let us start. The train emerged from the quivering tunnel of sand logs, began to cross the symmetrical interminable banana plantation, and the air became humid, and they could not feel the sea breeze anymore. Hano batangiye batubwira ko hari gari ya moshi yaturukaga muri tunnel cyangwa se muri ya mihanda yo munsi y'ubutaka. Imihanda ngo byagaragaraga ko yari iri ahantu hari rocks, amabuye ndetse n'umucanga. Rero ngo nyirakomeje itangira kugenda yambukiranya ahantu hari hahinze insina. Hanyuma uko bagendaga ni nako umwuka watangiye kugenda uri humid cyangwa se utangira kugenda usa naho uhehereye, bityo noneho ngo ntago bageze aho batacyumva imiyaga yo mu nyanja. A stifling blast of smoke came in the car window. Niko rero hatangiye kugenda haza umwotsi waturukaga mu idirishya ry'imodoka. On the narrow road parallel to the railway, there were ox cart loaded with green bunches of banana. Amango ara gahanda gato kari karimo utumodoka dutoya twari dupakiyemo ibitoki bibisi. Beyond the road, in the uncultivated spaces set at odd intervals, there were offices with electric fans, ready brick buildings, and the residences with the chairs and little white tables on the terraces among dusty palm trees and the rose bushes. Noneho ngo utereye amaso hakurya y'umuhanda wabonaga hari ahantu hadahinze, ariko noneho ukabona ko hubatse amazu yari arimo ama office cyangwa se ibiro byabaga bifite ama ventilateri, twa twuma dutanga cyangwa za mashini zitanga imiyaga, niba ariko turi buze kuzita, zikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi. Hanyuma ngo aya mazu wabonaga ko yubakishije red brick buildings, kuvuga ngo ni amatafari atukura, niyo yari yubakishijwe izo nzu. And residences with chairs, hanyuma none ngo hari n'amazu ubona ko abantu babamo, hanyuma ngo wasanga nayo hariho little white tables, ni ukuvuga ngo ni ututable cyangwa utumeza tw'umweru ku mabaraza. Hanyuma hari n'ibiti by'imikindo ndetse n'indabo nyinshi cyane. It was 11 in the morning and the heat had not yet begun. Ngo byari saa 11 za mu gitondo, bityo rero ugasanga icyo gihe ubushyuhe bwari butaratangira kuzamuka. You'd better close the window, the woman said. Your hair will get full of soot. Hanyuma umugore yaje kubwira undi muntu, aramubwira ati byakaba byiza ukinze urugi idirishya, kubera yuko uyu musatsi wawe uraza kwandura wuzuremo ivumbi n'ibindi bintu bishobora gutuma umusatsi wawe umera nabi. The girl tried, but the shade would not move because of the rust. Uyu mukobwa wabwirwaga yaragerageje, ariko ikirahuri cyangwa gukingika kubera yuko cyari cyaraguye umugese. They were the only passengers in the lone third class car. Ni ukuvuga ngo nibo bonyine bari bari nibo bagenzi bonyine bari bari muri third class car cyangwa se mu gice cya gatatu muri third class car. Ni nko kuvuga ngo ni nko mu gice cya gatatu cy'abantu bicaramo muri iyi modoka. Donc ni ukuvuga ngo hari first class, second class and third class. So first class birumvikana na haba VIP, second class na habandi bantu basa naho bari munsi y'aba VIP, noneho third class na habantu baciriritse. Ni ukuvuga ngo nibo bagenzi bonyine bari muri iki gice cy'iyi gari ya moshi. Barayita car, ubundi bakayita gari ya moshi, byose biramuvinga. Don't worry. Since the smoke of the locomotive kept coming through the window, the girl left her seat and put down the only thing they had with them, a plastic sack with something to eat and a bucket of flowers wrapped in a newspaper. Hanyuma noneho ngo hakomeje rero kugenda hazamuka umwotsi mu idirishya. Umukobwa afata umwanzuro wo guhita ava aho yari yicara, aragenda yegera nyina, hanyuma bicara barebana. Ikintu bari bafite ni akambaraje kari karimo ibyo kurya ndetse n'indabo bari bazingiye mu kinyamakuru. Ese abantu bari bagiye hehe? She sat on the opposite seat. Okay, nibyo nari ndumvuga. So aba rero icyo bariho batubwira, baratubwira ngo
They were both in severe and poor mourning clothes. Bose bari bambaye imyenda ubona kiciriritse y'abantu bagiye mu kiriyo. The girl was 12 years old and it was the first time she had ever been on train. Uyu mukobwa biragaragara ko ngo yari afite imyaka 12 ndetse bwa rubwa mbere yari yicaye muri yaragende muri gari ya moshi. The woman seemed too old to be her mother. Ariko wareba umugore ukabona uyu mugore ngo yari akuze cyane cyangwa se yarashaje cyane ku buryo utabasha kumenya yuko ari we wabyaye uyu mwana w'umukobwa. Because of the blue veins on her eyelids and in her small, soft and shapeless body in a dress cut like a cascot. Hanyuma ukurikije nuko isura ye yari imeze wabonaga ko yaratangiye kuzana imitsi ijya gusa n'ubururu hejuru ku bitsike ku maso ndetse ukabona ko ngo yarafite nataye cyangwa se uko yarateye wabonaga ari nta forume afite. Then she was riding with her spinal column breast firmly against the back of the seat and held a peering patent leather hand bag in her lap with both hands. Amanye birumvikana yararimo ikintu yarafite agakapu ku ruhu yaragafashe n'ibiganza byombi ariko agafatiye ahagana nyine ku bibero. She borrowed the consciousness remnant of someone accustomed to poverty. Ngumurebye wabonaga ko ameze nk'umuntu wari waramenyereye kubaho mu bukene. By 12 the heat had begun. Bimaze rero kugera saa 12 nubwo ni ukuvuga ni saa 6 ni ukuvuga ko ngo hatangiye kuzamuka ubushyuhe. The train stopped for 10 minutes to take on water at a station where there was no town. Hanyuma ngo muri ayo masaha gari ya moshi yarahagaze ihagarara mu minota igeze nko mu 10 kugira ngo bayivomeremo amazi cyangwa se bayishyiremo amazi ko bari bageze ahantu hatari hari umujyi. Outside the mysterious silence of the plantation, the shadows seemed clean. Hanyuma none ngo urebye hanze wabonaga ko hasa naho hagaragara hameze neza. But the still air inside the car smelled like an tanned leather. Ariko wakumva umwuka uri guturuka muri iyo modoka bari barimo wumvaga umeze nk'uw'impu zidatunganyije. The train did not pick up speed. Iyi gari ya moshi ntabwo yigeze igira gute nawe yigeze igenda yihuta cyane. It stopped at two identical towns with wooden houses painted in bright colors. Iyi ngo yahagaze mu mijyi ibiri yenda gusa. Iyo mijyi rero ngo wabonaga ko amazu yubakishije imbaho hanyuma ngo bakazitera nyine amabara ukabona ko zishashagirana. The woman's head nodded and she sank into sleep. Uyu mugore ngo ashe nk'aho hari ibintu yemeye nyine akoresheje umutwe arangije. Donc ariko kuvuga ngo nodded ntabwo ari to nod kubera ko aricyo yari yemeye, ahubwo ibitotsi byaramufashe atangira kugira gute atangira kuzunguza umutwe kwa kundi nyine ibitotsi byafasha umuntu uko bigenda. Hanyuma arangije ahita asinzira. The girl took off her shoes. Then she went to the washroom to put the bucket of flowers in some water. Umukobwa nabibonye gutyo yahise afata umwanzuro wo gukuramo inkweto ze maze aragenda ajya muri washroom. Washroom ni ukuvuga ni ahantu bogera kugira ngo arebe yuko za ndabo yazongeramo utuzi dukeya kugira ngo buriya zitaza kuma. When she came back to her seat, her mother was waiting to eat. Hanyuma mu gihe wa mukobwa agarutse mu cyicaro cye, nyina yaramutegereje kugira ngo bafate ibyo kurya. She gave her a piece of cheese, half a cornmeal pancake and a cookie and took an equal portion out of the plastic sack for herself. Hanyuma rero ngo ibyo bari bazanye muri ka kamverope cyangwa muri ka kambaraje barabigabanye, hari harimo ama fromage ubwo nyina yagabanyijemo kabiri afata pancake cyangwa se ni donc pancake abantu barazizi nawe nayo izo bari bafite acamo kabiri ande afata no kuri za bombo aramuha. Arangije nawe afata igice cyari gisigaye cy'ibyo biryo no kuvuga ngo yabigabanyijemo kabiri nawe yirwanaho. Ese aba bantu mu by'ukuri bari bagiye he? Reka dukomeze. While they ate, the train crossed in an iron bridge very slowly and passed a town just like the ones before, except that in this one there was a crowd in the plaza.
Hanyuma noneho ngo mu gihe batangiye gufata ayo mafunguro yabo, iyi gari ya moshi yaragiye ihita yambuka ikiraro cyari gikoze mu byuma buhoro buhoro, hanyuma irangije ihita imanuka mu mujyi umeze nk'aho undi baciyemo mbere, uretse ko wabonaga ko hari abantu benshi babaga bari muri ayo maplaza cyangwa se mu mazu yoze plaza, ubundi ni inzu muri rusange. A band was playing lively tune under the oppressive sun. Hanyuma none ngo hari na bande, ni ukuvuga yituze bande ni abacuranzi b'imiziki ngo bari bari gucuranga kuri iryo zuba. At the other hand, at the other end of town, the plantation ended in a plain which was cracked from the drought. Hanyuma none bakavuga ko ku rundi ruhande rw'uwo mujyi wabonaga ko the plantation ended in a plain, ibihingwa byari bihari wabonaga ko birangirira nko mu kibaya, aho wabonaga ko hari harishwe drought ni nk'amapfa. The woman stopped eating. Hanyuma umugore yarahagaze kugira ngo agire ibyo afata byo kurya. Put on your shoes, she said. Arangije aramubwira ati umva ambara inkweto zawe, ubwo yabwiraga umukobwa we. The girl looked outside. Uyu mukobwa yageze gutya areba hanze. She saw nothing but the deserted plain. Nta kintu yigeze abona uretse ikibaya cyari kiri desert cyangwa se wabonaga ko cyabaye nk'inuzi, cyabaye nka nk'ubutayu desert. Icyo kibaya uretse iki kibaya cyari cyarabaye nk'ubutayu, urumva ko ubuzima bw'aho ntago bwari bumeze neza. Then where the train began to pick up speed again, nanone aho ngaho train yageze aho ngaho irongera ifata speed cyangwa ifata umuvuduko itangira kugenda. But she put the last piece of cookie into the sack and quickly put on her shoes. Ariko uyu mukobwa ngo yahise yambara inkweto ze vuba vuba, hanyuma ahita afata igice cya cookie cyangwa kibyo yari ari kurya ahita yongera kibika muri ya envelope bari bafite. The woman gave her a comb, hanyuma nyina amuhereza cyangwa se umugore ahita amuhereza igisokozo. Hanyuma rero yamuhereje agasokozo kubera ko yabonaga ko umusatsi we byanga bikunda ufitemo akabazo utameze neza. Yamubwiye ngo ukeramubwiye ngo comb your hair, she said, ngaho hita usokoza iyo misatsi yawe. The train whistle began to blow while the girl was combing her hair. Hanyuma noneho ngo igari ya moshi yahise itangira gusa naho ivugiriza whistle, cyangwa se ivuza ibikobwa niba ariko turi buze kubivuga, birumvikana nyine ubwo ise kubita ihoni. Hanyuma uyu mukobwa nawe niko yatangiye kugenda asokoza umusatsi we. The woman dried the sweat from her neck and wiped the oil, the sweat from her neck and of course wiped the oil from her face with her fingers. Uyu mugore nawe yatangiye kugenda yihanagura ibyuya byari bitangiye kuza mu ijosi, arongera ahanagura n'amavuta yaratangiye kugenda mutemba mu gahanga ubwo ngubwo cyangwa mu isura n'intoki ze, ubwo ni ukuvuga ngo nayo yari yisize. When the girl stopped coming, the train was passing the outlying houses of town, larger but sadder than the earlier ones. Hanyuma noneho rero igihe uyu mukobwa ngo yaratangiye kugira gute yararekeye aho gusokoza uyu musatsi we, iyi gari ya moshi nayo yakomeje kugenda ica ku mazu. Iyi gari ya moshi nayo yatangiye kugenda ica houses of town, yatangiye kugenda ica ku mazu yarare aho ngaho mu mujyi. Iyo yari manini ari kubona ko arimo abikurusha aya mbere bari bagiye bacaho. If you feel like doing anything, do it now. Hanyuma uyu mugore yahise amubwira ati niba wumva hari ikintu wifuza gukora hita ugikora ubu nonaha. Later, don't take a drink anywhere, even if you are dying of thirst. Yaje kumubwira ati nuramuka utagize ibyo ukora nonaha muri kano kanya, nyuma y'aka kanya ntugire ikintu na kimwe ufata icyo kunywa, nubwo wakumva ugiye kwicwa n'inyota ugomba kwihangana. Niyo mpamvu rero nshaka yuko ibyo ushaka gukora byose ubikora nonaha. Above all, no crying. Hanyuma ibirenze kuri ibyo, nta kurira, ugomba kwikaruma. Ese ni ukubera iki? Reka turebe. The girl nodded her head.
hanyuma uyu mukobwa yarabyemeye nyine. A dry burning wind came in the window, hatangiye kuza umuyaga, umuyaga wumye, niba ariko turibuze kuvuga uri dry kandi uri burning, wumva ko usa naho utwika, watangiye kwinjira hehe mu madirishya, bivuze ngo uyu muyaga ntabwo wari woroshye. Uyu mama yaraburiye umukobwa we kugira ngo akore ibyo akora hakiri kare batarinjira muri iyi miyaga imeze ityo. Together with the locomotive's whistle and the clatter of the old cars, the woman folded the plastic bag with the rest of the food and put in the handbag. Umugore yahise afata ya envelope yasashe arayizinga n'ibiryo byari birimo, hanyuma arangije abibika muri ya handbag cyangwa muri ka gasakoshi bari bafite. For a moment, a complete picture of the town. Okay, for a moment, a complete picture of the town. Okay, let us proceed. For a moment, a complete picture of the town on the bright August Tuesday shone at the window. Hanyuma mu kanya gato batangiye kubona indi foto y'umujyi, noneho ngo itangiye kugenda irabagirana uko bagendaga bareba mu madirishya. The girl wrapped the flowers in the soaking wet newspaper moved a little further away from the window and started at her mother. Hanyuma noneho uyu mukobwa wahise afata za ndabo yari afite arongera izi ndabo the flowers in the soaking wet newspaper. Donc ni ukuvuga ngo izi ndabo kubera yari zishyizemo amazi zahise zitosa cya kinyamakuru bari bazingazingiyemo, yahise agira gutya nyine, agira gute, moved a little further away from the window, yaragiye asa naho yitarura idirishya, and started at her mother. Hanyuma arangije atangira kuvugisha nyina. She received a pleasant expression in return. Hanyuma ngo yagiye kubona abona nyina atangiye gusa naho yishimye yakeye mu maso. The train began to whistle and slow down. Hanyuma ibwo ni nako iyi train cyangwa iyi gari ya moshi yakomeje kugenda. A moment later it stopped. Hanyuma itangira kugenda igabanya umuvuduko, mu kanya gato ibigize gute iba irahagaze. There was no one at the station. Ariko kuri station aho bari bageze nta muntu n'umwe wari uhari. Byari byagenze gute? On the other side of the street, on the sidewalk shaded by the almond trees, only the porthole was open. Hanyuma noneho rero ngo aho hantu nta muntu wari uhari kuri iyo station, ku rundi ruhande rw'umuhanda kandi nanone kuri pavoma cyangwa se aha sidewalk abantu bagendera, onaga ko hari ibicucu by'ibiti bita ngo ni almond trees. Hanyuma noneho ngo hari na hall cyangwa se ni nka sare ifunguye. The town was floating in the heat. Uyu mujyi ngo wari urimo ubushyuhe budasanzwe. The woman and the girl got off the train and crossed the abandoned station. Hanyuma uyu mugore n'umukobwa we bahise bava muri gari ya moshi baragenda baca and cross the abandoned station. Hanyuma noneho baca kuri iyo station isa naho yatawe, ni ukuvuga ngo nta bantu bayibagaho nk'uko twari tumaze kubibona. Ese abantu bari bagiye hehe? Where are they going? The tiles split apart by the grass growing up between and over the shady side of the street. Aho hantu mu bigaragara rero ngo hari haragiye hamera ibyatsi, haraguye umusaka, bigaragara ko nta bantu bari bahari. It was almost 2, byari bimaze kugera nko mu masaha 8. At that hour, weighted down by drowsiness, the town was taking a siesta. Sorry. It was almost 2 at hour weighted down by drowsiness. Ni ukuvuga ngo hari hamaze byari maze kugera mu masaha 8, ikaba yari isaha abantu batangiraga gusa naho batangiye gufatwa n'agatotsi ka kumanywa. The town was taking a siesta, bigaragara ko nyine aho ngaho umujyi ngo wasaga naho wafashe akaruhuko ko kuri ayo manywa. Mvuze ngo nta movement zari zihari, nta bantu wabonaga ko bari kugira gute bari gukora ama activities yabo, bose wabonaga ko bisa naho bagiye gufata akariya karuhuko ko muri ayo masaha yo kumanywa. Menya ariyo mpamvu bayise ngo ni Tuesday siesta. Now
sorry, the stores, the town offices, the public school were closed at 11. Ahantu hose hacururizwa mu ma office cyangwa mu biro byaho mu mujyi, amashuri yose wabaga yafunze, closed at 11, yafungaga saa tanu, and did not reopen until a little before 4. Ndetse ntabwo aya mashuri yafunguraga mbere yuko saa kumi zigera. When the train went back, igihe iyi gari ya moshi yabaga isubiyeyo, only the hotel across from the station with its bar and pool hall and the telegraph office at one side of the plaza stayed open. Hanyuma noneho ngo only hari hoteli imwe uciye kuri iyo station ndetse na bare zayo n'ahantu bakinira ibintu bijyanye na za biari ndetse na telegraph office aho batangira ubu telegraph office ni nko kuvuga aho batangira ubutumwa cyangwa ba yego. At one side of the plaza stayed open. Ku rundi ruhande mu yindi nzu nyine ngo nibyo byabaga bikinguye. The houses, most of them built on the banana company's model, had their doors locked from inside and their blind drawn. In some of them it was so hot that the residents ate lunch in the patio. Amazu yari ahari aho ngaho nayo ngo wasangaga ageze gute ari hot ako ashyushye ku buryo the residents ate lunch in the patio. Wasangaga nyine abaturage baho aba residents cyangwa se abaturage bahatuye nabo bayafatiramo malunch, ariko byabaga ari uburyo bugoranye kuko habaga hari iki habaga hari ubwo bushyuhe bumeze gutyo. Others leaned a chair against the wall, abandi bicaye ku ntebe ariko ubona ko bazegetse ku nkuta z'ayo mazu. In the shade of the almond trees took their siesta right out in the street. Abandi nabo nyine birumvikana ko babaga bagize gute babaga bari mu sorry mu munsi y'ibiti byitwa almond trees bari mu ducucu twabyo, abandi baruhutse right out in the street donc baruhutse nyine hafi aho ngaho hirya y'imihanda. Birumvikana ukuntu situation yabaga imeze kubera n'ubushyuhe, abantu wasanga bikinze munsi y'ibiti, abandi bafata ibyo kurya mu mazu ari kubona ko bigoranye, hari ahantu mu by'ukuri bigaragara ko hari ubushyuhe. Then keeping to protective shade of the almond tree, the woman and the girl entered the town without disturbing the siesta. Ariko nubwo byari bimeze uko nguko, uyu mugore n'uyu mukobwa we binjiye muri uyu mujyi without disturbing the siesta, nta muntu babangamiye mu bijyanye cyangwa se batiriwe bagira icyo babangamira mu bafataga akaruhuko cyangwa se muri kano karuhuko. They went directly to the parish house. Bo bahise bagenda bihuta bajya ku nzu ku rusengero kuri paruwasi. Ese ko bagiye kuri paruwasi n'indabo bagiye hehe? Ndagira ngo ukurikire twumve uko byagenze. Iyi yitwa Tuesday siesta. The woman scratched the metal grating on the door with her fingernail, waited a moment. Uyu mugore yaragiye hanyuma ni nkaho yakomanze nyine ku rugi arangije arategereza. And scratched again, arongera nanone bwa kabiri. An electric fan humming inside. Hanyuma noneho yagiye kumva yumva hari icyo twita ventilateri iriho yikaragamo imbere nyine mu imbere muri iyo paruwasi. They did not hear the steps, ariko ntabwo bigeze bumva umuntu atambuka ngo aze kureba abakomanze ngo ni bande. They hardly heard the slight cracking of a door. And immediately a cautious voice right next to the metal grating. Hanyuma muri ako kanya bagiye kumva bumva hari ijwi rigize gute ririmo aho ngaho nyine. Ryavuze iki? Who is it? Ninde cyangwa icyo ni igiki? Ni nko who ibaza ngo ninde? Wo yaba ari inde? The woman tried to see through the grating.
hanyuma ngo uyu mugore yagerageje gusa naho yitegerereza ahengereza ngo arebe ko yabona uwo muntu uwo ari we. Indeed the priest, she said. Hanyuma uyu mugore ngo yaje kubona ko ari padiri. He is sleeping now. Yahise avuga ati rero donc ni nkaho babajije ati murashaka nde, abandi bati I need the priest, ati nkeneye umupadiri. Uyu yahise amusubiza ngo he is sleeping now, uwo mupadiri arasinziriye. It's an emergency, the woman insisted. Umugore aramubwira ati yaba yasinziriye cyangwa ari maso, umenye ko mushaka byihutirwa. Her voice showed a calm determination. Hanyuma uyu mugore ngo wabonaga ko asa naho ari karuma ari serious. The door was opened a little way noiselessly and plump old woman appeared with very pale skin and hair the color of iron. Hanyuma noneho ngo hari umuntu wakinguye urugi gake gake ku buryo yirindaga ko rwavuze urusaku. Nanga agiye kubona abona isura y'umukecuru ushaje cyangwa y'umugore ushaje n'uruhu rwazanye iminkanyari irahingutse. Her eyes seemed too small behind her thick eyeglasses. Ngo wabonaga ko utwiso twe ari dutoya, utwo twiso ngo tukaba twari turi inyuma ya rinete yari yambaye, birumvikana. Came in, she said, and opened the door all the way. Hanyuma arabuze ati ngaho uhawe ikaze, injira. Arangije akingura urugi. They entered a room permeated with the old smell of flowers. Hanyuma noneho ngo bahise binjira muri iyo room nyine, birumvikana bafite n'izo ndabo zabo. The woman of the house led them to a wooden bench and signaled them to sit down. Ni ukuvuga ngo umuntu wabakiriye aho ngaho ni umugore. Yahise rero abayobora, umugore yari yakiriye umukecuru n'umukobwa we, yahise abatwara aragenda abereka intebe y'igiti bagombaga kwicaraho. Yahise abaha ikimenyetso arababwira ati mwicare. The girl did so, but her mother remained standing absent-mindedly with both hands clutching the handbag. Ariko noneho umukobwa we yaricaye mu gihe mama we yahamye ahagaze asa naho yazimiye, bimeze nkaho nyine byamuyobeye. Ariko noneho ngo yari agifite ka gahandbag cyangwa ka gasakoshi ke agafatishije amaboko yombi uko ari abiri. No noise could be heard above the electric fan. Nta rundi rusaku washoboraga kumva uretse ventilateur yikaragaga yonyine. Aha ngaha bari hehe? Bari kwa padiri, bari kuri paruwasi. The woman of the house reappeared at the door at the far end of the room. Nanone umugore wabaga aho ngaho yarongeye agaruka, nyine yarongeye aturuka mu wundi muryango. He says you should come back after three, she said in a very low voice. He just lay down 5 minutes ago. Hanyuma yahise azana ubutumwa arababwira ngo uyu mupadiri mwashakaga yavuze yuko mugomba kugaruka nibura nyuma ya saa cyenda. Uyu mugore yabivuze mu ijwi rituje ngo kubera yuko nibura kuva aryamye haciye iminota itanu, muri make ntarasinzira, mureke kumukangura mugaruke muri ayo masaha ababwiye. Ese mu by'ukuri baba barasubiyeyo bakagaruka muri ayo masaha? Reka twumve. The train leaves at 3:30, said the woman. Uyu mugore yaramubwiye ati rero wowe urimo uratubwira ngo tugaruke saa cyenda, kandi nyamara gari ya moshi yatuzanye yo ihaguruka saa cyenda n'igice, dore ngo dushobora kuza kurisika gukererwa. It was a brief and self-assured reply, but her voice remained pleasant, full of undertones. Hanyuma ngo mu by'ukuri it was a brief and self-assured reply. Angaha ngo yamusubije mu magambo make cyane kandi mu ijwi risa naho ryishimye. The woman of the house smiled for the first time. Uyu mugore wabakiriye aho ngaho ngo byashe naho amwenyuye ku nshuro ye ya mbere. All right, she said. Yaravuze ati okay sawa. When the far door closed again, the woman sat down next to her daughter. Hanyuma mu gihe wa muryango uyu mugore yaturutsemo wongeye gufungwa, uyu mugore wazananye n'uyu mukobwa ari uyu mukecuru yaragiye yicara iruhande rw'umukobwa we, ubwo wa mugore bavuganaga we yaragiye. The narrow waiting room was poor. Aho hantu rero bategerezaga ngo wanaga ko ari ahantu hameze nk'aho hakennye. Neat and clean was poor, neat and clean, ariko ubona ko hafite isuku.
On the other side of the wooden railing which divided the room, there was a work table, a plain one with the oil cloth cover. Ubwo barimo baraduha description y'ahantu ukuntu hari hameze. So aha rero batubwiye ko icyo cyumba babonaga ko nta bintu byinshi byari bimwe ariko gisukuye, giteguye neza. Ku rundi ruhande hari hari a wooden railing which divide the room. Hari ahantu bashobora kuba bamanika nk'amarido ku buryo bahagabanya icyo cyumba mo kabiri. There was a work table, hari akameza bakoreraho imirimo runaka, wenda basomeraho cyangwa bandikiraho. A plain one with the oil cloth cover. Hanyuma ngo kari gafite kari gatwikiriweho n'igitambaro. On top of the table, a primitive typewriter next to a vase of flowers. Hanyuma noneho ngo hari na typewriter cyangwa se typewriter, ni ukuvuga ni bya imashini bandikishaga kera. Hanyuma noneho ngo byari biri cyari kiri kuri ako kameza, hari na vase yari irimo indabo. Muri make ubwo barimo baratubwira description yaho hantu ko hari hameze. The parish records way beyond. You could see that it was an office kept in order by a spinster. Anga ngo wabonaga ko ari nk'inoze ari nk'aka office cyangwa se ari nk'ahantu mu biro hitabwagaho n'uwo spinster n'uwo muntu nyine. The front door opened and this time the priest appeared, cleaning his glasses with a handkerchief. Hanyuma noneho ngo bagiye kubona babona wa mupriesti araje ari kugenda ahanagura rinete ze yari yambaye azihanaguza umuswaro cyangwa se mushwari. Only when he put them on was it evident that he was the brother of the woman who had opened the door. Hanyuma noneho ngo amaze kwambara iyo yabaga yambaye izo rinete, nibwo yahitaga ubona yuko bigaragara ko ava indi imwe na wa mugore wafunguye urugi. How can I help you? He asked. Yahise abaza ati se ndabafasha iki? The keys to the cemetery, said the woman. Ati dukeneye imfunguzo zijya hariya ku irimbi cyangwa se kumva. Ngaho rero ba bantu bari baje muri cemetery cyangwa se aho bashyingura. Ese hari hashyinguye nde? Tubonye ko bari bafite indabo. Reka turebe. Hanyuma uyu mugore yahise amubwira ko bakeneye izo mfunguzo. Ese kuki zibikwa n'uyu mugabo w'umupadiri? Reka turebe. The girl was seated with the flowers in her lap and her feet crossed under the bench. Umukobwa w'uyu mukecuru yari yicaye agifite za ndabo nuko. The priest looked at her, then looked at the woman, and then through the warm mesh of the window and the bright cloudless sky. Yarabitegereje bose arangije areba no mu kirere. In this heat, he said. Muri ubu bushyuhe, ubwo niko yamubaje, you could have waited until the sun went down. Wa mwakabaye mutegereza kugeza izuba rirenze nibura. The woman moved her head silently. Umugore yagize gutya azunguza umutwe buhoro buhoro. The priest crossed to the other side of the railing, took out of the cabinet a notebook covered in oil cloth, a wooden pen holder, and an inkwell, and sat down at the table. There was more than enough hay on his hands to account for what was missing on his head. Which grave are you going to visit? Hanyuma noneho byaje kurangira uyu mupadiri afashe aka notebook ubwo nako bandikagamo, none arangije arabaza ati se niyihe mva mugiye gusura? Carlos Santenos, said the woman. Kumbe ingo imva bari bagiye gusura ni witwa Carlos Santenos. Ese bapfana iki? Nta wamenya, gusa reka turebe niyo turibuze kubimenya. Hu yahise amaze ati uwuhe Carlos Santeno? The woman repeated ati nyamara twe turashaka kuri witwa Carlos Santeno. The priest did not understand. Hanyuma uyu mupriest ntago yigeze abisobanukirwa. The priest he is the thief who was killed here last week, said the woman in the same tone of voice. I'm his mother. Oh, kumbe niko bimeze. Ese amubwira ati rero nubwo utari kubyumva we padiri, uyu Carlos Santeno ni umujura wiciwe hano mu cyumweru cyashize
ni njyewe nyina. Bivuze ngo uyu mugore yaraje gusura umuhungu we wiciwe hano kandi yari umujura. The priest scrutinized the heart. He stared at him with quiet self-control and the father blushed. Hanyuma uyu mupriest yaje kugwa mu kantu aramwitegereza cyane. Sorry. He lowered his head and began to write. Yise yunama atangira kwandika. As he filled the page, he asked the woman to identify herself. Uko yakomeje kugenda yuzuza ayo mapaje, yahise abwira umugore kugira ngo atange imyirondoro ye. And she replied unhesitatingly with the precise details as if she were reading them. Hanyuma umugore nawe cyangwa uyu mukecuru ntiyatindije, yamubwiye nyine, yamubwiye imyirondoro ye. The father began to sweat. Hanyuma uyu mupriest cyangwa se uyu mupadiri yatangiye kubira ibyuya. Ese kubera iki umupadiri yabiraga ibyuya? The girl unhooked the buckle of her left shoe, slipped her heel out of it. Hanyuma umukobwa nawe ngo yari yatangiye kumva inkweto zimubangamira, arangije inkweto imwe arayambura nyina akuramo magatsinsino uko yumvaga bimukamubangamiye, and rested it on the bench rail. Hanyuma akarambika kuri ya akaguru akarambika ku ntebe nyine hanyuma kugira ngo karuhuke. She said the same with the right one. It had all started the Monday of the previous week at 3 in the morning. Hanyuma ngo byatangiye ku cyumweru start the Monday of the previous kuwa mbere w'icyumweru cyashize, byari saa cyenda za mu gitondo. A few blocks from here, Rebecca, a lone widow who lived in a house full of odds and ends, heard above the sound of the drizzling rain someone trying to force the front door from outside. Hanyuma hari uwitwa Rebecca, uyu ngo yari umupfakazi we yibanaga wenyine, yabaga mu nzu. Hanyuma noneho ngo yatangiye kumva icyo gihe ngo imvura yari iri kugwa, yatangiye kumva ijwi yatangiye kumva imvura iri kugwa, ariko yumva umuntu ari gusunika urugi aturuka hanze. She get up, ran around in her closest for ancient revolver. Yaje kurangira abyutse ahita afata imbunda that no one had fired since the days of Colonel Aeliano Buendia. Iyo mbunda ngo nta muntu n'umwe wari warigeze ayikoresha kuva mu gihe cy'uyu mugabo witwa Colonel Aureliano Buendia, and went into the living room without turning on the light. Hanyuma icyo yakoze yahise agenda buhoro buhoro muri salo, ntabwo yigeze acana itara. Orienting herself not so much by the noise at the lock as by a terror developed. Ariko noneho we ngo yagize gute, ni ukuvuga ngo yakomeje gukurikirana uko lock, ni ukuvuga ni nk'ingufuri, uko ingufuri umuntu yakomezaga kugenda asa naho ayica cyangwa ayifungura. In her 28 years of loneliness, she fixed in her imagination not only the spot where the door was but also the exact height of the lock. Dong ni ukuvuga ngo yafashe igipimo cy'aho hantu. She clutched the weapon with both hands, closed her eyes, and squeezed the trigger. Yafashe ya mbunda arayikomeza, arangije akora mu mbarutso ayifatishije amaboko yombi uko ari abiri. Birumvikana mu gukora mu mbarutso icyo bivuze. It was the first time in her life that she had fired a gun. Bwa bwa mbere yari arashe imbunda. Immediately after the explosion, she could hear nothing except the murmur of the drizzle of the galvanized roof. Nta kindi kintu yigeze rero yumva amaze kurasa, amaze gukurura iyo mbarutso. Then she heard a little metric bump on the cement porch. We yagiye kumva yumva ikintu kiraguye hasi kimeze nk'icyuma. And a very low voice, pleasant but terribly exhausted. Ah, mother. Hanyuma yahise yumva ijwi risa naho riteye ubwoba, umuntu avuze ngo ah, mother. Ngo ah, mama. Donc ni nk'umuntu wahise utabaza nyina. The man they found dead in front of the house in the morning, his nose blown
two beats were a flannel shirt with the colored strips, everyday trousers with the rope of a belt, and was barefoot. No one in town knew him. Uyu muntu icyo gihe biravugwa ko hano hiciwe umuntu, ariko nta muntu n'umwe wigeze umenya muri uyu mugi. So his name was Carlos Centeno. Hanyuma izina rye yitwa nyine yitwa Carlos Centeno, remembered the father when he finished writing. Hanyuma ubwo rero niko uyu mupadiri yahise avuga amazina ye mu gihe yararangije kwandika. Santeno I Ayalo, said the woman. He was my only boy. Uyu witwa Santeno Ayalo niwe wenyine wari umuhungu wanjye. Uwo niko wa mugore yabivuze. Mu byukuri aba bantu tugerageje kubisobanura neza bari baje gusura imva y'umuhungu. Uyu mukobwa ubwo ni musaza we, uyu mukecuru ubwo ni umuhungu. Bari baje gusura imva y'umwana wabo. The priest went back to the cabinet. Two big rust keys hung on the inside of the door. The girl imagined as her mother had when she was a girl, and the priest himself must have imagined at some time that they were Saint Peter's keys. Hanyuma noneho byaje kugenda gute? Sorry. Uyu mupriest yaje guhita asubira inyuma ajya mu bubiko, abona two big rust keys, abona ingufuri ebyiri zishwe n'umugese zari zimanitse inside of the door, zari zimanitse. The girl imagine, umukobwa yatangiye nyine kugira gute kubyimagina mu mutwe, as her mother had nkuko na nyina nawe byari bimeze, when she was a girl, yari akiri muto, and the priest himself must have imagined at some time that they were St. Peter's keys. Hanyuma noneho ngo uyu mupriest we ngo yatangiye gutekereza ko izi mfunguzo ngo zari za St. Peter's keys, zari za mutagatifu Petero. He took them down, yarazimanuye, put them on the open notebook on the railing and pointed with the four fingers to a place on the page he had just written, looking at the woman. Sign here. Hanyuma yahise abwira uyu mugore ati ngaho sinya hano. The woman scribed her name, holding the handbag under her arm. Hanyuma byaje kurangira nyine birumvikana uyu mukecuru yanditse izina rye arasinya, afite na kagasakame cyangwa se kagakapu mu ntuza under her arm, mu kuboko nyine yari agafatishije. The girl picked up the flowers, came to the railing, shuffling her feet, and watched her mother attentively. Hanyuma uyu mukobwa nawe yafashe za ndabo atangira kwitegereza nyina buhoro buhoro. The priest sighed. Uyu mupriest yahise asa naho yitsa umutima. Don't you ever try to get him on the right track? Didn't you ever try to get him on the right track? The woman answered when she finished signing. He was a very good man. Hanyuma uyu yatangiye amubaza ati se ntabwo wari warigeze umenya aho yaba yarahere aho yarahereriye. The woman answered the wenish. Hanyuma uyu mugore ngo yaje kumusubiza nyine arangije gusinya abwira ati gihe icyo nibuka neza nuko yari umuntu mwiza. The priest looked first at the woman and then at the girl and realized with a kind of pious amazement that they were not about to cry. Hanyuma noneho ngo uyu mupriest yarabitegereje bose abona nta numwe ufite ikiniga cyo kuba yarira. The woman continued the same tone. I told him never to steal anything that anyone needed to eat. Ati jyewe namubwiraga ko uyu mwana namubwiraga yuko nta na rimwe agomba kujya yiba ibiryo abantu bakeneye kurya. And he minded me. On the other hand, before, ariko yaranyumvaga. On the other hand, before, when he used it to box, he used it to spend 3 days in bed, exhausted from being punched. Ariko noneho, on the other hand, before, when he used to box, kuko yakundaga gukina imikino ya boxing, hari gihe hari gihe yamaraga iminsi itatu mu buriri aryamye yarambiwe no gukubitwa ingumi. All his teeth had to be pulled out, interrupted by the girl.
hanyuma noneho umukobwa ngo yahise amubwira, umukobwa yahise amuvugiramo anamubwira ati amenyo yose bisa naho yari yaravuyemo. That's right, the woman agreed. Hanyuma aravuga ati nibyo koko ibyo uvuga. Every month for I ate those days tested of the beating my son got on Saturday night. Ati buri biryo byose nagerageje gutamira numvaga ndi kumvamo uburyo umuhungu wanjye yakubiswe inkoni nyinshi hano muri Saturday night mu gihe cyo ku gatandatu ari nijoro. Ati byo naryaga byose numvaga ari we ntekereza nkatekereza n'inkoni yakubiswe. Then God's will is inscrutable, said the father. Ati God's will is inscrutable. Gushaka kw'Imana ntawukuvuguruza. But he said it without much conviction, partly because experience had made him a little skeptical and partly because of the heat. Rero ngo yabivuze asa naho atabyitayeho cyane cyane ko ari hanashyushye. He suggested that they cover the heads to guard against sunstroke. We yarabwiye ati rero mugerageze mwitwikire mu mutwe kugira ngo mwirinde ko izuba ryagira gute ryabagiraho ingaruka. Yawning, arangije arayura and now almost completely asleep. Icyo gihe wabonaga ko afite ibitotsi byinshi. He gave them instructions about how to find Carlos Quintana's grave. Icyakoze yahise abaha amabwiriza y'uburyo bagomba bari bugende bakabona imva y'uyu muntu. When they came back, they did not have to knock. Arabwira ati nimugaruka ntihagire ukomanga. They should put the key under the door. Ati mwebwe muzishyire munsi y'urugi izi mfunguzo. In the same place, if they could, they should put an offering for the church. Hanyuma kandi nimubishobora muze gutanga n'amaturo ku y'urusengero. The woman listened to his directions with a great attention but thanked him without smiling. Uyu mugore yakomeje kumva ko padiri yagendaga abayobora abyitondeye hanyuma arangije aramushimira ariko ntigeze amwenyura. The father had noticed that there was something looking inside. His nose pressed against the metal grating even before he opened the door to the street. Outside was a group of children. Hanyuma noneho padiri yagiye kumva yumva ibyo byose hari umuntu looking inside, hari umuntu wari uri kure wari uri guhengereza. Yabonye izuru rye nyine birumvikana arangije akingura umuryango werekezaga ku muhanda. Agiye kubona ni itsinda ry'abana bari baje. Ese abo bana bari baje gukora iki? When the door was opened wide, the children scattered. Ariko akinguye umuryango wose abana bahita banyanyagira. Ordinary at that hour there was no one in the street. Mu bisanzwe muri ayo masaha nta muntu wagombaga kuba ari kugendagenda mu muhanda. Ahantu hari ubushyuhe bukaze. Now there were not only children. Ubu noneho ngo hari abana bonyine, ntabwo hari abana bonyine gusa. There were groups of people under the almond trees. Hari abandi bantu, andi matsinda y'abantu yabaga ari munsi y'ibi biti byitwa almond trees. The father scanned the street swimming in the heat and then he understood. Hanyuma uyu mupadiri yari itegereje asobanukirwa impamvu abantu bameze gutya. Softly he closed the door again. Buhoro buhoro arongera kinga rwa rugi. Wait a moment, he said without looking at the woman. Yahise abwira wa mugore ati umva tegerezaho gatoya. Ariko ibi yavuze ngo ati atari kureba uyu mugore. His sister appeared at the far door with a black jacket over her nightshirt and her hair down over the shoulder, over her shoulders. Hanyuma ngo mushiki we cyangwa se niba ari umubikira yahise ahinguka. None ngo yari afite black jacket cyangwa se ijacket yirabura over her night shirt yari yigeretse hejuru y'ishati yambara igihe cya nijoro. Then she looked silently at the father. Yaramwitegereje yitegereje atuje uyu mupadiri. What was it? Ati byari ibiki? He asked. Aramubaza. The people have noticed, murmured his sister. Ati abantu babibonye. You had better go out by the door to the patio. Ati wakawisohoka hanze. It's the same there, the sister say.
ati nyamara hose ni kimwe, everybody is at the windows, buri muntu wese ndabona ari ku madirishya. The woman seemed not to have understood until then, ariko uyu mugore yasaga naho nta kintu yari yumvise. She tried to look into the secret through the metal grating, then she took the bouquet of flowers from the girl and began to move toward the door. Hanyuma uyu mugore byaje kurangira afashe za ndabo azakawa mukobwa atangira kugenda werekeza ku rugi. The girl followed her, hanyuma wa mukobwa yaramukurikiye. Wait until the sun goes down, said the father. Hanyuma uyu mupadiri yarabwiye ati nyamara agiye mbabwiye ko mwategereza kugeza izuba nibura rirenze. You will merit, bitabaye ibyo muraza gushonga, said his sister motionlessly at the back of the room. Avuga ati muraza gushonga. Wait and I will lend you a parcel, ati mwe mutegereje hari ikintu ndibuze kubatiza. Thank you, replied the woman, arangije aramushimira. We are all right this way, ati none ubu turumva tumeze neza. She took the girl by the hand and went into the street. Byaje kurangira afashe wa mukobwa akaboko barangije bahita berekeza bagenda bafata umuhanda baragenda. Iyi nkuru nahangaha irangiriye. Mu byukuri Tuesday sister murumva ko ni inkuru ivuga ku mugore wari umaze kumukecuru n'umukobwa we bafashe inzira igoye be bajya gusura umuhungu wabo Carlos, hanyuma noneho bagera kwa padiri. Padiri uko yabakiriye mwabyumvise nibyo yabwiye mwabyumvise, then padiri rero yari yafashe akaruhuko, ariko biza kurangira n'ubundi aba bantu bakamuvanyemo cyane cyane ko yari yibereye mu bitutsi. Reka rero twumve ibibazo babajijeho, hanyuma ubwo murabitekerezaho nimurangiza mubisubize. Iyi bayita Tuesday Siesta, iyi ni story from Colombia, America. Understanding and appreciating the story. At what time of the day does the story begin? Ni kuyihe saha y'umunsi iyi nkuru itangira? Pick out instances in the story that indicate that the girl and the woman are poor. Fata ingero zimwe zagaragaye mu nkuru zigaragaza uzandike cyangwa se uzivuge zigaragaza ko aba bantu bari abakene. The woman described in the story looks too old to be the girl's mother. What does this suggest about life? Ati biragaragara yuko muri iyi nkuru basobanuye yuko uyu mukecuru yarashaje cyangwa se yarakuze cyane kuryo atarakwiriye kuba nyina w'uyu mukobwa. Birashaka kuvuga iki? Birashaka gusobanura iki? Describe the circumstances in which Carlos Santeno had been killed. Ngaho sobanura ni mu buhe buryo uyu Carlos Santeno yaba yarishwemo. The mother described her son as a very good man. The father thinks otherwise. Whom do you agree with? Uyu mama aragaragaza ko umuhungu we yari nta makemwa, ariko nyamara uyu mupadiri we abitekereza mu bundi buryo. Ese ni ubuhe wemera? Wemeranya nawe? How is suspense created in the story? Ni gute suspense yabaye created cyangwa yakoreshejwe muri iyi story? Describe the character of Carlos Canteno's mother. Find an instance of flashback in the story. What differences would it have made if that information was revealed at the beginning of the story? Garagaza aho flashback yakoreshejwe muri iyi story, noneho ngo byari bugire irihe tandukaniro iyo biza iyo aya makuru aza kumenyekanishwa hakiri kare muri iyi nkuru, byari bugende gute? Discussion questions, ibibazo byo kugibwa impaka. Identify instances of environmental degradation from the story and show how it has affected the lives of the people in this town. Don't discussion questions, ibibazo byo gutanga ibitekerezo. None ngo tanga ingero ziyangirika ry'ibidukikije byagaragaye muri iyi nkuru, hanyuma ugaragaze n'uburyo byagize ingaruka ku buzima bw'abantu batuye hano muri iyi mijyi. It is not appropriate to take the law into our own hands. Drawing examples from the story and other instances you have seen or heard about, discuss this statement. If we did not restore our forest, our city could end up like the one in the story. Do you agree? Nituramuka tutabungabunza amashyamba yacu ngo twongere tuyafate neza, imijyi yacu ishobora kuzarangira ibaye inkingi twabonye muri iyi nkuru. Ese urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Ubwo ni wowe gutanga ingero, hanyuma ukajustifyinga igisubizo cyawe.
So let us take time to thank you so much for being with us. Iyi nkuru twayigenekereje kugira ngo twumve ko twabona igisobanuro cyayo mu Kinyarwanda. So niba hari indi nyunganizi wa ufite, please write it in the comment and give us support. Together we can achieve better. Two heads are better than one. Thank you so much.